Toma yawe hasi irananiye yose umukobwa dupange diru na urabizeje tumushimute ngira igitekerezo cyo kujya kumubohoza mushimutuze none narangiza mwana ahita nca amazi agende ariko sha wabayutemeri njewe ku juna zisize nabi gukuriye byose nkategura diru nkashimuta nkasiba sport zanjye ejo yawe ni gute byakunaniye he urabizi ya mitumo swangi usanagaje usanabihugu nabigenda bimanuka byose ndabimubwira uwa mbere neza abanyiriyeho ngeze no kuwundi byibuze nayo mfuye kwibwirira neza mu gakeya dutanye kumvikana ahita ngira umusazi we nagusize namutwamushimuse ngusigaye nguze kugaruka umeze nk'intwari sha biriya si ukuntu namushimuse uzizi itambwi wowe cyagiye nk'uko twabipanze twaramushimuse none ngenda nigize danje ngende mubwiye ko ndi curuburupanye urumva uzi ibintu yankorera yarantutse ndumirwa yambwiye n'ijambo rimwe ntazanibagirwa ahita nca arigendera nakubwiye ngo ucura burupani ubwo wibagiwe Amita Bacani wowe ubaye gutari he abo bantu bose uburengeje ntabogeze umbwira umunsi umwe ngo Amita Bacani ejo ngo ucura burupani subisa ibyo nazize cyaje ndi gutera itanu hepfo isundi byagenze gute umukobwa ejo nyine cyagiye umutima unsigira naragenda mu vungura gake gake ya nyimukuru cyagifuka mbonye ngiye ucura burupande naje kukubohoza uzi ibintu nahise ambwira ngo gakeze ahita agenda aransiga ubwo urumva ko imitoma we hasi zero byararangiye imipango ugiye no guteretana bivuyemo ariko ngereka njye nkubwira ibintu nsubira ibindi ejo nakubwiye imitoma yose kuva kuri A ese umukobwa afite amatama ese ni igikara ni inzobe ni imibiri yombi ndabikubwira uburyo byose bimeze nkwigisha n'uburyo ugomba kubikora nibyo twe twavuganye ndashimuta naho niriwe nagiye gukina birapfa nabwo nabyo nabikubwira ujya nkubwira iki sinari kubigenza ariko ushaye meri kumenyana n'ibigori nuko tuvukana ibintu buri kumbya ngira ngomba byumva uragira ngo dirizana nzazivemo ejo ngende nigire muri sport nazengurutsa hose nimvanga nyererewe ejo ya plan zawe z'amafuti nsange banansize he ndanirirwe mu bintu by'ubusutwa n'ubujajwa we nkubwira ibintu utabasha gukora mfasha we unega amatwi umve ibintu nkubwira urashaka kumutsindira ndabishaka cyane kandi ni wowe ugomba kubinyuramo neza kugira ngo umfashe mutsindire ahubwo hari izindi nama nyinshi dufite zo gukora numva sawa ubu mbyutse umbwira vuba ahubwo nkwereka akantu tujye gukora mu kinyamibwa kameze neza sha uri kunyumva ndabyumva reka tujye gushimuta none ho nyina nibwo uri buze nk'aho ngo nkamita Bacani cyangwa ituza nka heretiko ushana sha dushimute mama wese mama se ubundi uramuzi yewe we mbaza ngo uze ejo umunge si ibiyo myitozo ibintu byabayemo naragiye niriwe neka iwabo kuva ku rukweto kugeza ku musatsi sitire nyina ashyirishaho ibyo baryaho birirwa icyo bakora cyose itafari ku gipangu inzu marange ndayaza amabati nyagendana mu mutwe ibintu byose gahunda niyo sha sawa genda sha kwikosora uwa mwana ugusha kwikosora tuza sha ubundi umva ibintu nkubwire inama ni iyingiyi ntabwo bwakira atanyuza ndabizi neza ubu twicara n'utumutegereze mpaka ewa nari buze kwanyura wivuga ngo uramutegereza kuko nyuma y'iminota nk'ibiri itatu ingaha hari abanyuza ahangaha kuko ndabizi nanjye ndahaguma mpaka ariko natanyu nta kintu cyo nzongera kumva mbaye mbikubwiye umva ahubwo ukinjye kukubwira irinde kuburana nanjye sha urumva uri kunyumva sha ndakumva umva twagiye sasa gahunda ku nzu zimeze ziracyaje tu indi ringo bwo kutara ku muri yase cika wige kandi muzi yashisha araje kandi ufite ubwoba cyitika sha tujye kubwo tugende sha ndakwingira tugende sha we murashaka kushimuta murashaka kushimuta muveyo ndahita mbereka muveyo eh muveyo
yo kwa mwigize we nahita sha muve yo dore kwa mwigize mwigize iki do we gutirita mvuyemo niba riria mipango yawe ntago nzonje gutirita sinzoje sinzaronje reba nyine ibintu aradukore yewe gatata shawe shayi mipango none ndabona ari mbyankurye atari wose mba nakubwiye ibintu ngo tugende ngo nchimute ngo nyina ngo ndi buzamenya ngo ngo bamenye nyuma birengo reka cyereka mugira inama umva sha sinje wowe bizanye mu wundi gere mfite gahunda y'ibingi iyi mishiga rero nari mfite wewe umwana wa mama wamba bariye kuko ngiye mbivuyemo gutereta sinzongera uri amukobwa nagende ngiye kubaho singo nyine gutereta byarana niye ngiye kwiyakira umva sha tugenda ahubwo Hariya hepfo nari njyewe ngiye guhaha inyuma yanjye haza utuntu tw'udusoro tumeze ukuntu tw'utubwa sha dusa nabi ntutwaye usabwa utwo duso ntabwo nuzi ni utuntu tw'utubwa dusa nabi uri kumva tuje nimba twari tuje kushimuta nimba twari tuje kunyiba nimba twari tuje kufata ku ngufu ntabwo mbese mwana wa ariko ndahindukiye tuta twikanga uzi ibintu nukoreye ndaducanga ndatujidura tuta twirukanga naripfuye ariko ako nanjye nari mfite ubwoba nje nirukanka hano abantu basomye gutya abandi banywa umusazi mfite ubwoba yeye ibitegera bishyize ku mutwe mama aho hantu nanjye ndahaza heza hariya umva aho kwa kanya indi aho ngaho waciye nanjye narahaciye igihe reba igihe wanumaga guhaha nahaciye ndimanukira nyine nk'ukuntu ntumye guhaha nimanukiye ngiye kumva numva abantu inyuma ariko byo sinigeze mbyitaho neza nakomeje inzira yanjye banshize ibintu ku munwa gusa nabyutse nanjye nije dusanga mu mufuka nabyutse nisanga mu mufuka ndatabaza mburu n'abantu gusa hari umutipe wanabaye umutipe nyine karaho kamafuti n'uwo mutipe nyine wanabaye nanjye mpfa kaba hehe surakazi ndakazi ubutaha nimwo njya guhura gusa akambwire ko azaze tunabashe kugashimira nta kibazo rwose sha nakubwira urase nitwa shaka mufukisha niriwe neza ninje kugusemba bazize ibintu byose nagiye nkukorera nakwiriyeho ndagutuka nyine nakubwiye n'amagambo atari meza mbabare ninje no kugusemba bazize ariko hari n'ikindi kintu cyari kinzanye mama yari yambwiye ngo ashaka kukubona